this crazy world. I tell you we are living it. We're living it. This crazy world. We are living it. I'm living it. Lucky Dube yagiye arangwa no kwibanda kuri imwe mu bihe yanyuzemo akiri muto mu gihugu cye mu ndirimbo ze, cyane cyane akibanda ku buzima bwa politike, avuga kuri Afurika muri rusange, ivangura ruhu ryari ritsikamiye abirabura ku isi, by'umwihariko muri Afurika y'Epfo bizwi nka apartheid, ibibazo bijyanye na politike, imibare y'abantu ndetse no ku buzima bw'ikiremwa muntu. Ibi byose yabigarukagaho mu ndirimbo ze. Indirimbo zigize alubumu ya mbere ya Lucky Dube ntiyigeze aziyandikira, uretse alubumu zindi zakurikiye ya mbere. Kuri alubumu nka Rastas Never Die yasohotse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1984 niwe yagaragaje uruhare runini mu itegurwa ryazo, bitandukanye n'iya mbere aho bandikaga akaririmbo. Lucky Dube watabarutse ku myaka 43 yaramaze kubaka izina mu muziki w'injyana ya reggae ku isi hose. Yagiye yegukana ibihembo bikomeye bya muzika ku rwego rwa Afurika ndetse no ku isi yose. Muri ibyo twavugamo nka Ghana Music Award yahawe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1996. Yatsindiye kandi igihembo cy'umuhanzi mpuzamahanga w'umwaka Artiste International de l'année n'icya World Music Awards de Monte Carlo. Yatsindiye icyitwa Serious Reggae Business. Yabaye nk'umuhanzi ufite alubumu yagurishijwe neza n'ibindi bitandukanye. Mu myaka 25 yamaze aririmba yegukanye ibihembo byose bingana na 20. Cause he's living in this crazy world. Lucky Dube yagiye agaragaza gukunda no guha agaciro ikiremwa muntu cyane, bitari byo mu ndirimbo gusa ahubwo no mu buzima bwe busanzwe, kuko yabazwaga n'akarengane abantu bamwe bagirira abandi. Ubwo yasuraga u Rwanda akigera ku rwibutso rushyinguyemo inzirakarengane za jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1994 ku rwibutso rwa Kigali ku Gisozi, yasohotse atabasha kuvugana n'itangazamakuru kubera ikiniga cyinshi, ahubwo yahise asuka amarira, kwihangana biramunanira kubera uburyo yabonye uko abantu bishwe. Some people are actually leading you, or rather leading us, into killing each other. Now it's time that we say no to that. You know who you are. Nobody's gonna tell you what to do, because there's only one man that can give or take life, Jah the Creator. No one is supposed to take life but Jah Rastafari. Lucky Dube yakoreye ibitaramo bitandukanye mu Rwanda, birimo igitaramo cya Fespad ndetse n'ibindi yakoraga mu buryo bw'umwimerere, ibizwi nka live performance. Yaje mu Rwanda inshuro 3, yaje mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1996, mu mwaka wa 2003 ndetse no mu iserukiramuco rya Fespad ryabaye mu mwaka wa 2006, umwaka umwe mbere y'uko atabaruka tariki ya 18 z'ukwa 2007. Ibi byose bigaragaza ko uyu mugabo yari inshuti y'u Rwanda mu by'ukuri. Kwibuka Lucky Dube ni ngombwa cyane kubera ibitekerezo yaduhaye, message yaduhaye mu ndirimbo ze byonyine byubatse urubyiruko cyane cyane muri twe barumuna bacu. Iyo avuga ngo together as one, bigahura n'ibibazo u Rwanda rwari ruvuyemo, byari irandirimbo kenshi iratwubaka muri twe. Bavuga ko Rasta ntapfa, koko niyo mpamvu bavuga ngo Rasta never die. Rasta never die ni ukuvuga ngo umuntu ufite ukuri niyo apfuye ahoraho, kubera ko ukuri kwe guhora gukoreshwa. Nabonye ko gupfa ni ibisanzwe, hamaze gupfa abantu benshi no mu gihugu cyacu, twapfushije abantu benshi, hari n'abandi bamizisiye bapfuye benshi, n'ababomare barapfuye, ariko icyangombwa ni ukwibuka igikorwa cy'icyo bamaze cyangwa icyo bavugaga, niba bari bafite inyigisho nziza. Lucky Dube yaratubabaje cyane kuba yarapfuye. Utfaso yadusigiye imiziki myinshi, yadusigiye message nziza, yafashije abantu benshi cyane. Lucky Dube ntabwo dushobora kuzamwibagirwa gutyo, ko ntabwo byoroshye, kuko yadusigiye message ikomeye cyane. Lucky Dube yavuga ko yemera Imana imwe gusa, wamuzi neza ntiyanywaga itabi ndetse n'ibindi bisindisha, yubahaga imyemerere ndetse n'umuco bya buri muntu. Yakundaga kugira ati, niba ndi umurasta nkumva ko kugira imisatsi itendera cyangwa se dreadlocks cyangwa kunywa urumogi cyangwa gusinda ari byo bingira umurasta. Ati mu by'ukuri ubwo ntabwo naba ndi umurasta. Ati ndi umurasta no mfite imyemerere ikwiriye, mbego nkwiriye kuba we utunganye. Lucky Dube yakundaga kuvuga ko atemeranwa n'abitwa ko basenga ariko bagashyigikira ibikorwa by'ihohoterwa. Yakundaga bidasubirwaho umuhanzi w'injyana ya reggae mugenzi we Bob Marley, dore ko hari ubwo yajyaga ahera ku ndirimbo ze ubwo yaririmbaga mu bitaramo, cyane cyane bitewe n'indirimbo ze yakundaga zanamenyekanye cyane nka One Love n'izindi zatumaga mukunda.
kera kabaye mu ijoro ryo kuwa 18 ukwakira mu mwaka wa 2007 ubwo abajura bamurasaga byavuzwe ko bashaka kumwiba imodoka ye yari ihenze cyane mu bwoko bwa Chrysler 300C yarasuye mu gace ka Rosettenville mu mujyi wa Johannesburg. Vuga ko abajura bamurashe akagerageza guhunga ariko akaza kugonga igiti akagwaho, ndetse abajura banamwishe ngo ntibabashije gutwara imodoka. Nk'uko bisobanuye mu rukiko, abajura bavuga ko bajya kumurasa batari bazi yuko barashe Lucky Dube, kuko iyo bimenya ntibari gukora iryo bara kuko ngo yari inshuti ya bose. Bavugaga yuko ngo wenda yaba ari umukire w'umunyanigeriya ko iyo modoka y'igiciro yari banyuzeho bagashaka kuyiba. Nabo ubwabo bakaba baremeje ko bamenye uwo bishe nyuma yo kumva amakuru bukeye bwaho ko yari Lucky Dube. Nabo ngo byabateye intimba biranabashengura. Umwana we w'umuhungu nawe bari kumwe mu modoka niwe wagiye gutabaza kubwo imyaka 16 nawe bari kumwe muri iyo modoka nawe ntacyo yigeze aba. Muri make abamurashe niwe bashakaga nyine kuko ari wari utwaye imodoka. Amateka y'umuntu iyo apfuye abarangiriye aho, gusa nanone biratandukana cyane ku muntu wakoze ibikorwa by'indashyikirwa. Kugeza uyu munsi imyaka 12 atabarutse, ariko bamwe turacyabyumva nk'ibyabaye ejo kuko ibikorwa bye biracyavuga, biracyanaduha imbaraga mu buzima bwa buri munsi. Byamubayeho nawe ejo byakubaho, ndetse nanjye nuko. None se reka nkubaze nanjye nibaza, abaye wowe waba usize inkuru cy'umusozi? Nimukomeze muryoherwe n'ikiganiro.